rwose nigeze kujya Bujumbura kera mwivuga ubutumwa ari muri 90 na kangahe na gatano cyangwa na karindwi kuvuga ubutumwa noneho baza kuncumbikira mu nzu y'umumama yari umukuru wa Redijidezo mu Burundi cyo gihe umumama yari umupfakazi w'umupantekote ngiwe gucumbika mu baraya yarafite umwana w'umusore mutoya umugabo yamusiganye noneho eglise yari yantumiye injyanamo yari umupantekote w'umudamu ngeze muri urwo rugo numva ninjira mu Burundi numva ikirere gikinze ngeze muri iyo nzu numva ngaho batowe igisenge hamanutsemo umwuka mwinshi amahoro menshi cyane muri iyo nzu ndavuga niki kuko numva mpita numva ishuri ngo riraje ubundi nijiye mu kirere cy'u Burundi numva umutima ubaye frustré ndakonja numva nta mahoro mfite ngaho umwe Paul yavuze ngo nageze ni he yageze ni Makedonia ndagira ngo abura amahoro muri we ngo kuko ataraza amakuru ya Timoteo na Tito uko bameze ngo muri we ngo agira frustration komba nyinshi muri we nanjye niko byari bimeze ninjiye muri icyo kirere cy'u Burundi ko ninjiye muri iyo nzu numva ndasa n'uwijiye mu ijuru ahantu ndavuga no hagomba niki ndaryama mu ijoro nkiryama gato sa naho ndi muri paradizo abamarayika abantu baririmba ndakanguka ndavuga no aha hantu ni ibyo ari byose si beteri Yakobo yabonye kuko nta rwego njye nabonye ariko njye numva ikirere kimeze neza ndakomeza ndabyuka gusenga numva nta eforo yishurirwa riraza ntangira kwandika inyigisho zanjye donc révélation iraza ndandika imana ibishura ibintu byinshi ndavuga no ko mbonye ibi bintu nari musenga ubundi ibi bintu wajye gusenga ikirere amadayimoni ukirukana ugatwika hari amazuru arimo ukarara unigana kugeza mu gitondo ukanigana n'amadayimoni ukajya kugira gahenge mu makatre di mate nuko hanyuma ndibaza se niki cyabaye ahantu mana yanjye ko hari ikirere ari cyiza nuko nari ntarumva iyo atmosfere mu buzima bwanjye nk'abantu nsinziriye gato subiye kuryama mbona umuntu arambwira ngo ngo iyi nzu ngo ihoramo amashimwe adakama adahagarara amashimwe adahagarara ndavuze mu gitondo mbaza uwo mama tugiye kuri petit déjeuner namubwira ati amashimwe adahagarara aba muri iyi nzu arihe aranjyanye mu cyumba cye hari naho mu maplafo y'inzu ye yari yarashyizemo hari radiyo iya kasete iraririmba indirimbo zo kuramya amasaha 24 ariko kuko yatinye ngo mu cyumba cyanjye atansakuriza yari yazimije mwuka ariko indi nzu yose yari mu indirimbo zo kuramya no guhimbaza ndavuga ndamubwira ntacyo hari ikintu uzakubwira ngiye gutaha ngumba bari yakinavuga ya nzakubwira ngiye gutaha nyuko nyuma ndamubwira tuzakomeza iki kintu ni cyiza iyo nzu numvaga igihe cyose nagicumbikamo ndi Burundi ariko ntibyankundiye ubutaha abandi bacu mbabwiye ngo ndajya ngo ya ngo twagufatiye hoteli iyo hoteli nari nyipfiriyemo nari nyipfiriyemo kuko sinzi wari wayirayemo nawe ibyo yari yarayemo urarurwana n'imyuka y'ikuzimu yose harimo ibitambo papa se ya mbere imana yaremeye urugo rwawe njye nawe njye n'umugore wanjye we n'umugore wawe ngo mubane mwubake ni ukugaragaza imaje y'imana